wakibajije yitwa Barista Eddy akora akantu kagakofi ubwo ni numuhungu yee ari umuntu ushaka kumurongora urabishoboye se ko ari cyo kibazo urabishoboye ntago narongora umuhungu ni numuhungu wakibajije muraho umukobwa se uyu nguye ati mubaza impamvu yari yaragiye ariko harimo ibyo numva nasubiza ari waragiye se koko ingu yavuze tuka muri Dekai wanikaze kabisa muri The Choice Live mutubarize arashaka ryari ko arambiranye ngende mvuga n'amazina yanyu cyangwa nyavuga amazina yabo abantu bari kugira ntamenya ko turi kumbe eh uyu n'abaje bintu byo bigira byo guhimba ikibazo ukakitirira abantu amazina y'abahungu uyu nguyu ati natubwire niba azakomeza kujya aza gukora Nonese ari gihe ntakora kujyuza hano apana gukorera handi kujyuza hano ni cyara wahaze The Choice Live mugenzi wacu Irene Murinda Habi Kasha Makokero Morodekai nawe yaramaze iminsi atari mu rugo ariko uyu munsi akaba yongeye kutujoininga n'urugendo rukomeza agapoze kabaho buriya n'ibintu bisanzwe ariko njye simvugaho byinshi niba ari ibyo mwumva mudasobanukiye mushaka kumubaza niyo mpamvu ari hano Irene kazi nanone mu rugo urakoze babyeyi umeze neza urashima Imana urasa neza ariko icyangwe ntabwo ujye ugihagarika ibintu byawe kabisa wazaba umupfumu wawe aricyo arizo nshingano za mbere yaguhaye arakubwira ati Irene ninkubona mu ruhame udasa neza amavuta ndayajyanye siyo mpamvu nshyizeho amavuta buriya abapfumu babandi basanzwe ntabwo basiga amavuta basiga amaraso niyo mpamvu batuma amasake yo gupfumu bya yirumva uyu mugabo yiyegura ibintu by'imahanga ariko gupfumura ngira ngo nokureba kure ni ikinyarwanda mure nakubwira iki pfumura nokureba kure urumva ni jambo ry'Imana rirava ngo nitubona ibyo kurya n'imyambaro bizaba ari ibyo byo kurya n'imyambaro bazaro nabonye ahantu ehe nabonye ibiryo n'ubudodo abahaye ahantu ho kuba ko nahari ingenzi aho kuba se shaka ko tuzagera hose azaba hacu aho wenda bavuga utano turi kwicumbi wenda hano turi kwicumbi ariko umuntu yarara no ku muhanda wa mugana gasinzi aho tuzajya hose azaba hacu ba Brianne ntibakuze kandi batubwira ko babaga ku muhanda igihe kinini bakaba ari abantu babagaho bakabaho urumva atari sawa bafatiye runini igihugu rero bari bakanahambarira birabaye Very quick. Uyu munsi rero mbere yuko tujya mu kiganiro nyirizina Irene n'umunyamakuru murabizi ariko na promise abantu kuza kumubaza ibibazo bashaka. Niyo promise nabahaye yego. Kumubaza gatwaye. Kanacho gatwaye mucyo. Kumwana ngakureho. Karimo icyayi. Karimo icyayi cyanjye. Mbanza nanamwe. Hari umuntu uvuga atanywa. Nta kintu bitwaye. Aho kugira ngo inyota ikwice. Cyangwa bakuzanira akagasimbura. Aya. Tazana n'inzoga ndabaza. Bakuzanira akagasimbura. So ndashaka rero abantu bari tayari guha ikaze. Irene Murinda Habi babitwandikire muri comment abantu bafite ibibazo byo kumubaza. Bikore none ahangaha munahererekanye iyo link bagenzi banyu kugira ngo bamenye yuko byabaye yeye bamenye ko byabaye ari aha birimo birabera numva nge mfite gahunda yo gutangira kujya nubwo ni gahunga kumbaza hari abantu hano ariko bashaka kukubaza kugira ngo ubanze basubire nge nta kibazo none kugira ngo mvuge ukuntu birenze nge nta kibazo na kimwe cyanjye ngufitiye na kimwe nubona ntasomye ngo mvuge n'izina umenye uti Philip ni scam mvuge uti umugabo ni igihuha aya ngagira vava twigenda urumva witeguye ndahera kuri rega navuta niteguye ndahera kuri YouTube ere kuri YouTube kandi mere kuri live none uragira ngo bigende gute hari nimero ya WhatsApp aho ngaho kuri screen ya TV nayo mushobora kuyikoresha muyimo mubaza ibibazo mushaka uyu nguye ati mubaza impamvu yari yaragiye ariko harimo ibyo numva nasubiza wari waragiye se koko ntago nagiye
sinono vugira hejuru kubera kugiye nibwo wavugira hejuru ariko sinagiye kuvutaragiye ntiwavugira hejuru ubundi ati welcome back Irene ubundi ati oh wow Irene hejuru cyane ubundi ati kaze Irene wacu uyu ngo yati welcome my brother em Irene ndahabaye uyu ngo yati mubaze impamvu yari yaragiye icyo ngicyo yagishubije uyu ngo yavuze tuka muri Dekai wanikaze kabisa muri The Choice Live mutubarize arashaka ryari ko arambiranye ngende mvuga n'amazina yanyu cyangwa nyavuga amazina yabo abantu bari kugira ntamenya konti uri kumbe uyu wari ajyo bintu byo bigira byo guhimba ikibazo ukakitirira abantu Yo iyo mico sinjya nyigira kabisa cyo kurongora cyo ndabona kiri kwiga uyu nguyu wakibajije yitwa barista edi akora akantu kagakofi ni n'umuhungu yeye ari umuntu ushaka kumurongora urabishoboye se ko ari cyo kibazo ye urabishoboye ntago naronga umuhungu ni n'umuhungu wakibajije muraho umukobwa se wenda wetwapfa gusubira mwaganira reka tuze kureba niba hari uraza abazi n'abahungu uyu nguyu ati natubwire niba azakomeza kujya za gukora none sari giye ntakora kujyuza hano apana gukorera handi kujyuza hano ni necara wahazi ushinzwe human resource mubyeyi ushinzwe abakozi amagambo make umuhete aramwazanye rero sazi arankora usigaye uca kuri YouTube aho kugira ngo ace yaje akanyibariza anze live ibisubizo ngiye ntago mbye freelancer ndinasubiza wembasa urasubiza ndasubiza ese wowe nta bibazo ufite ndabifite ahubwo n'umwe ikibazo cyo kurongora ikibazo oya twe turasoma uko byanditse bantu ko urimo kubyumva uri comeback yene gukorana n'umukozi we abyumva gute ukora n'umukozi wanje remember se cyane bwa frontier bwanje niye umukozi wanjye urahangaha bwa frontier bwanje niye ugaze ngenge ngose uwo muntu baje icyo kibazo ukunda shekeje wenda mbere yuko tunareba umukozi ninde boss ninde igute ubundi umukoresha abadakorana n'umukozi we cyakabiri kandi icyo kibazo turimo nkibaza koko ubundi se yabaye umukoresha ubundi abo umukozi we ryari abaretse gato woye babyashoboka gute ko nk'urugero byanga byemera n'abandi wenda ngewe na musimuzi byanga byemera ariko ni umushomeri wa mbugani umuntu yaba boss wawe gute mudakorana ngo ko wabyibushye bita umva ikintu gisekeje ngo ko wabyibushye nk'ufite umuntu uri kukwitaho eh ndamufite ngewe ariko twavuze ko kujya usoma n'amazina arabatari umuhungu yitwa Pretty Bakazuba hari umuntu uri kukwitaho uyu yitwa Stel kadogo wawe yitwa ndukunde Stel eh kadogo wawe yitwa ubwo si uri kukwitaho kadogo wanje ya fisi wa hahandi ere ko umukozi wa kamishi yitwaga izina ry'umuraperi umwe ntavuze hano mu Rwanda ere ga buryo umukozi wa Just Family yitwaga izina rya group imwe y'umuziki ntavuze hano mu Rwanda wabona uvuze ka Dream Boy ere ko nawe ugira ugira ibintu buri ya uvuga abantu bitari ngombwa ha komeza umbase bari shora byose kwikomereza ari umuntu noneho tuziranye imbwa ye yitwa mu YouTuber rya ntuza Eh kandi ni umustari na ari buza ha Janga na gari buza Asiya ukina filme nubwo wagiye muri America ryo umukozi wawe yitwa gani Akamwana Na gari Uyitwa Alfred Bugesera ati ese azakomeza gukora nkuko mwahoze Aravuga ati ndavugaga Philipita na Irene ariko icyo uzakomeza gukora iki kintu maze ngisobanurira abantu kandi nirumva nandikire rero kwisibo ngira ngo nimba bazi ingufu twashyize muri entertainment cyane kuri YouTube ibyo bintu twabitangira cyane na Isibo TV kuko yari televiziyo imyidagaduro ije mu gihugu twanatangiranye nayo yabangiye na Philipita ngira ngo ni iki kiganiro nicyo kiganiro cya mbere cyabaye kuri yego kitwa The Choice Live rero nk'abapioniya b'ikiganiro
na Peter ejo bundi mushaka kugira urike mukabona ntahari oya ndari sari yese nigeze kumara niba arameza abiri yamaze ameza abiri adahaye icyo giye mwibuke neza ngiye byasabye kongaruka ubwo Peter tarahari rero yego rero nimba turabapine b'ikiganiro kimyidagadura tugomba no gukora ibishoboka byose mu kiganiro kigumeho uko byagenda kose suko rero mba navuye mba nataye akazi oya ahubwo mfite izindi nshingano wenda zatumye njya mu bindi ariko igihe cyose nkenewe ngomba kuza kugira ngo ikiganiro gikomeze kigire imbaraga nk'izo cyatangiranye icyo rwose kinave urujijo cyumve batazabangwire n'ejo bundi rwose nibibakange nimutambona kubera izindi nshingano mukagira ngo nataye akazi nzaba nzagaruka ya uyu nguyu yitwa ngo Storyline TV ngo mwiriwe neza mwamfuramwe ese ubusanzwe Irene MIE niye ku giti cye cyangwa ni kampani afatanyije n'abandi si yanjye ni yandi ubwo ni yandi boss yambujije kumuvuga basante sana imati ubwo turabimwubahira rwose boss yarambwiye ati hako gihe kiri ngo ndambasha kumuvuga ariko hamu biganire gutya singumbwa yarambwiye ati bibaye ngombwa ko nkubaza ikibazo cyanjye kitanturutse ukubwa impamvu fakumbaza nagira abantu bagukunda bakorera iki oya banza aho kumva ikintu gisekeje abantu bagukunda bakorera iki hari umuntu witwa happiness eh arabaje aburetse gatoyo iryo zina ni ikibazo genda gake iryo jambo impinduka byazanye muri iki gihugu uzi ko na nubu nta mizi rwandi gihari wowe uzi ko happiness yatumye his excellency yicara akavuga kuba miss akavuga ati akavuga n'ababatoraga n'ababa happiness iryo zina rigendemo gake ugiye uvuga witonze avuga ibindi bintu utabizi uzi ko nyuma ya happiness nta mu minsi urongera kuba kugira ngo ubyumve no wabibwiwe n'ukiri miss yabwiwe happiness nanubu aracyafite ikamba nabangwa yitwa happiness na gake rero umva ikibazo yabajije giseke uzi ko umuntu bamwijeje ko ari we wenyine uzajya utanga happiness bikaza kurangira icyizere kiraje amasinde yego yego induru zikavuga indege zikurirwa happiness fa kukibaza ari nagiye subiza kwihangana se ngiye kwikoraho ese Petero yatagusaba kugaruka ntabwo wabitekereza ibintu byo gusaba kandi nababwiye ni ibintu bya happiness mu gitondo ngo hanaganisha bya happiness mu gitondo ni mwabantu ishobora kudukoraho happiness ni ukwitonda iyo tuvuga tuzi baza ikindi cya happiness kireke cya happiness reka tukireke ndabaza uwitwa ahubwo njye nakwibarizaga nti abantu bagukunda ubakorera iki nanjye ndabakunda uyu nguyu rero yitwa Kagiraneza James yavuze ati I love you Irene yawe kundana rero kundana kundana kandi urukundo ni urukundo James urarubonye ufisha yitwa nde kagira neza James wereke ni foto ye ureba nafite n'ubwaro ani kundi nde kagira nde gose nibyo gukundana n'abahungu ngo cyahandi abantu b'i Burundi turabaramukije sinavugire message mbonye uyu ati nitwa Padros from Burundi ngozi welcome back Irene hano message mbonye Irene natayisubiza mu nyambore mbi nitwa Shan banza wumve ubwo banza yitwa Muhoza Fiona Yumi corona abahiduwaye. Nta cyayisubira. Wabahiduwaye mikoro ya. Urimo kwizunguza uzaza kwivugira. Buretse buretse. Aravuze ati: "Urugije kuntu uri kwizunguza ati ni cyumve." Saje ndaje. Ariko ubundi yo mikoro ubundi urabizi kwikora ubwo. Oya ndabizi kwikora. Mu matwi bari kumubwira. Iravuga. Kuburyo izunguza gutyo. Ndayivuzunguza. Yego koko. Ndahizunguza. Imuhungura. Ujye urifate turewe ukuntu urifate. Twere kuko izunguza ni gutya cyore uranayitunga gutya aha fakumbaze shanati wamba bari ukabwira muri ndahabi ko mpari akaza kandongora ni kinyarwanda koko mukunda live kuri televiziyo nashaka azantwarira uko bwashaka ko murongora abantu batazi kurongora cyo kindavuze nyuma ngo ngwiki nushaka uzamutwarira abantu batazi kurongora mu muco nyarwanda ni ukujya gusaba umugeni ukemeranya kubana bakabashyingira ugasabukana ko ubwo muri iki gihe wenda ikintu gishobora guhinduka ni inkwano kuko numvishe ko ngo aramutse gatoya buriya muri Adani urumva ko umuntu ibintu ari kuvuga harimo n'akantu ko bwiyebe harimo ubwiyemezi bwiyebe bwiyebe Fiona ni ikihebe kandi sinarongora ikihebe
muntu w'ubuntu ikihebe gihuze nababaga nababaga ba CTU counter terrorism unit ngaye nishinganishije igenda na excellence bahe nishinganishije ndawo mu ndego zo hejuru umba kanu yarengeje arashaka CTU umba kanu yarengejeho ati basi nzamuterera ivi ari kanyemerere kubera kambiye ko afite she nahita niyahura nitwa Fiona bifuza ariko bagira ngo ndababesha ko agiye kwiyahura ari ikihebe nabivuze bagira ngo ndababesha ko bakajije umutekano ku maetage maremare hano mu mujyi wa Kigali ha urumva se umuntu yenda kwiyenda kwiyahura kwa makuza akata itwa ngo iki Fiona bibi gushakira muhoza bo urumva uyu nguyu yitwa Engineering Works sio kwambi somye nabi Engineering Works nawe abuze ati umushahara we mujye muwumbaza ariko ntazaburi muri The Choice Live warubize ko nje mu volontaire wa mugabo we rwose Imana iguhumugisha arakurokoye arandokoye ngo regire ne ntahebwa niyo mpamva yo ngo agenda agaruka bameze gutyo ariko yitwa izina rya riragoranye yitwa ngo niba ari Engineering Works Engineering yari izina ry'umuntu sha ubanza ari company ni company ariko niba ari seri yaze kunyandikira inbox yakwandikira inbox na wamenye ni njye ushinzwe kwishyura izirenda niba uri seri yaje kuri komisiyone irene rega twabanye igihe kinini dufite uburambe bukomeye mu gukorera ubuntu mu gukorera ubuntu byiyemerera ubwo ntago yakuraye komisiyone byubyiyemerera yabonye na yafata ariko twe turaba volontaire ni ibintu bizwi oya ariko rwose wari wabimenye ko nyenye pe twe turaba volontaire harundi witwa Ngarambe uri Zambia hetwa Rusaka yavuze ati reka ndebe kuri Instagram akabazo kanyuma ngiye kubaza kuri YouTube ndahagaruka mu kanya izo gizo ziri kuri WhatsApp eh ziri kuri WhatsApp yego ati atubwije ukuri yitwa Hoza Yesu wa Rodrigo ari Zambia Siko post yawe kuri Instagram na isibye se ntabize. Oya. Aho Imani guho umugisha. N'umundi byari ibibazo. Amaye. Irene. Ariko hari icyo Rusine Patrick yari yabajije nibuka nabonye muri kome. Eh, uzi ko nasaze. Waru nago warubizi? Bizi naryo ntabwo narimbi. Wese wari wabibonye? Nabona gakera ko asaze nkanga kubivuga. Nubwo no gusanga nyuma y'imyaka myinshi ubimenye. Yewe date we. Sibona isibye gute koko. Ah, tanye kugaragariza ibimenyetso mu kiganiro. Ya. Itangiye kwanga. Ese niko pego rweko. Ari byo bambara ijana ariko ntago nakibaza. Ntago wakwibaza. Rusine Patrick niba nibuka ari abajije ngo ugenda n'abandi rajya nibuka comments zabo. Yego. Ngo oneba ngo wagende iki ngo ubugarutse bakongere hangaye. Iki wagendeye cyo wagishubije mbere uko byagenze yego noneho igisigaye ngo ubu bakongereye wangaye sha rusi cyari ubu volontaire ibintu byo kwitanga bimaze imigihe ubwitanga yawushyize imbere ubishoboye ariko nibigenza nimenanyamo murayifite rusine rusine ngo ko hari gahunda arimo zitoroshyera zo kikuzo kugira gute zimutwara amafaranga menshi Stari ubusinzi. Ubusinzi. Ubusambanye bwo ntabwo nzi. Ariko ubusinzi bwo bwenda buze. Ubusinzi kuri Rusine ni ubuzima busanzwe. Yego. Izindi ni. Ntabwo bitunguranye. Ni ngo kubaho. Urumva. Zamutwara amafaranga. Rero ntabwo twakwire tubiho. Ntabwo twakwire tubibara. Kandi buri muntu wese abaho uko yifite. Cyane. Hari umuntu umbwiye ngo mumpe nimero ye. Nshireho amadorari 700. Cha. Baba randebe yo commentaire ko ari yande ubutabesha yitwa our best urayimuha gute natwandikiye kuri WhatsApp uti mwoherereza WhatsApp cyangwa unyandikire inbox ari gi telefone afatwa n'undi muntu utari gewe ubundi yitwa Hakimu ninge manager wa nana kuri Instagram nitwirene muri ndahabi umvundo uturutse muri Sweden umvundo uturutse muri Sweden oya ntago sako ka video kazi ko umuntu avuze ngo ninge manager we Kwita umuntu koko baraganitse cyangwa urambeshye kuri kwima yitwa ngo iki se maze our best ni still ni our best wa wundi ni our wundi you know wundi yitwa our best you know wundi
Yego. Chao no koko. Ukunda voka kuri Instagram anyari cyangwa base nka mama wanyu miranje ko nawe. Irene banza umva amafaranga aracyaza. Unde aturutse muri Sweden yitwa Hakim. Yego. Ni nayo nimero yandikije. Borete gatoya. Wo muno muri Sweden baramumbwiye. Ngo ni umwana mwiza. Gwafite bifaranga koko. Ija kwumva Hakimu. Hakimu none barambwiye kwazajya no mwijuru kubera ko ngo ni umuntu muzima cyane. Kandi ba Hakimu bafite. Yaravuze ngo iki? Ntabwo yavuga ibintu. Yaravuze ati nyemereye amafaranga. Apana, naruvuga ari amayero. Uziko ajya kwitiranwa niwe umugabo umwe ku isi wabashije gutsinda urubanza rwa gatanya. Kubera ko ibintu yabyanditse kuri nyina. Ntabwo ari Hakimi. Ni Hakimu we ntabwo akora ibyo bintu. Hakimu ni umuntu muzima. Ijana ry'amayero. Ijana ry'amayero. Wowe banza ari seri. Wewe ari seri yakoresha nimero ye. Yego. Ituye muha. Gira vuba. Wowe nimero. Nimero ye urayifite. Cyane. Ni umuntu mwiza baramumbwiye uwo muntu. Umva igisekeje yongeyeho. Ayo mafaranga ayakoresha agura ipantaro ndende. Ah, oni ngoma. Ana nagumana umufaranga bwe. Sha Hakimiwe. Mari barakumbwiye kumbe mu byadi virusi wabigiyemo ko zibaye nka zamfashanya Amerika yatangaga mu matora. Ibyo byo gufasha nk'abanyamerika byana amafaranga. Amafaranga mu matora yazaga avuga ngo dutoye runaka. Kose ko bari barambeshye koko. Leta y'u Rwanda yaravuze ati mutere inkunga hano. Izo nkunga zawe. Ibintu by'amatora. Abakandida nabo batari ko bayaza. Ku ijana ryawe koko mpindure style yawe. Uragenda umukandida. Ndababaye cyane. Reka nkubwirire ne. Genda umukandida. Kanyera amafaranga bashaka bagatera ntacyo byabigutwaye itwaye yatubwizanye ukuri kandi bagutere nabo barababwira bati nimwiyamamaze niyagira ubona amajwi 5 ku ijana tuzabatamo cyane ntibanagora aho byatangiriye uwagerageje ngo yagize 0.0 urongo ibyo bica bya zeru ngo yese bivuga ati ntacyo nabimaze ngo mbyongereye ku wagize menshi ariko maresi nijoro nawe ariko ngo ikintu cyamusevinze bafite umuryango mugari ari umukandida twabajije ejo bundi ageze wowe nugera mu cyumba cy'itora uzitora bishidikanya ubona te ukurikije ibintu biri kuba wowe ntiwinjira nubwo kuzitinyuka witoye ariko rero uretse gatoya ubwo twakirira umutumirwa wacu ibibazo turaza kubigaruka nyuma cyane cyane iby'amafaranga bakomeza babyandike bakomeza babyandike turagaruka twakirira umutumirwa wacu wa mbere ariko buriya rero hari ahantu njya yicaye ntabwo ariho ntabwo wagukorera ntabwo ariko rwose The Choice Live.